bakunzi ba Afrizone, utarakora subscribe turagusaba gukora subscribe aho hasi. Tugiye kubagezaho ikiganiro kivuga ku bana bo mu muhanda. Tumaze igihe kinini tubona abana bo mu muhanda cyane, kugira ngo bagabanuke bakarushaho kwiyongera. Wanabireba ukabona ni ikibazo gikomeje kugariza iki gihugu cyacu, kandi ikintu kinababaje ni uko abo bana uko bakomeza kuvuka ni nako bakomeza kuvukira mu buzima butari bwiza. Nose tugiye kuganira kuri iyi ngingo y'aba bana, kuri ubu buzima biberamo. Turavuga ku mibereho yabo, icyo twakora kugira ngo bicike, abana bave mu mihanda, n'icyo ababyeyi basabwa kugira ngo ikibazo kijyanye n'abana mu muhanda kitazongera kubaho. Turagusaba rero ukurikiye Afrizone, niba utarakora subscribe turagusaba kuyikora. Baraza gutanga ibitekerezo muri commentaire, mutange ibitekerezo, inyunganizi n'icyo twakora kirenze kugira ngo ibibazo by'abana mu muhanda bizarangire, kandi birangire neza ntawe uhutajwe, yaba umubyeyi we yaba n'abana. Kandi tukaba twakirinda ko havuka abandi bana bashobora kuza bakoza ubwo buzima bw'abana mu muhanda. Tubahaye ikaze. Tugiye kubanza tuvuge ku buzima bw'abana bo mu mihanda. Abana bo mu mihanda ni abana bababaje cyane, kuko kugeza ubu aho kugira ngo bagabanuke barushaho kwiyongera. Kandi ikintu kibabaje ni uko bajyanye mu bigo bigomba kubitaho kugira ngo basubire mu miryango, bagerayo bavayo babajyana mu miryango, abana bakongera bikarangira bagarutse. Ariko se ibi si ibintu byo kurebera. Hari uruhare rukomeye dushobora kuba twatanga muri sosiyete nyarwanda kugira ngo abana bo mu muhanda bacike. Abana iyo bakurikiye neza bakurwa n'ibibazo byinshi bitandukanye mu miryango yabo. Icya mbere ni ubukene bwo kutabona ibyo barya, kutabona muri rusange ibintu bagomba kubona nk'abandi bana bishoboye. Icya kabiri akaba ari amakimbirane arimo hagati mu miryango. Ugasanga abana uko ababyeyi babo birirwa bashwana, abana bimwe bagenda bibagiraho ingaruka. Ugasanga niba mwana wenda bishoboye, ni urugero, afite ababyeyi bishoboye, ugasanga ababyeyi birirwa bahanganye, ba mwana yareba ubuzima babamo, umwana akiheba, kujya ku ishuri bikamunanira. Yajya mu ishuri arimo ariga, yatekereza ku nduru ziba ziri iwabo mu miryango, akabona ntahari butahukire. Yakaba yahatahukira nibura akaruhuka, umwana ntabashe kuruhuka ngo azagaruke ku ishuri, cyangwa se ababyeyi be babashe kuba bamusubiriramo. Ahubwo ugasanga bahora mu bintu by'intonganya zihoraho. Ugasanga ni ikibazo gikomeye muri abana bacu tubyara. Ubwo niyo ngingo ya mbere tugiye kuvugaho cyane. Natwe iyo tubirebye nk'abantu tukabireka turenga, ukabireba ukabura icyo wabikoraho, ariko nibura iyi ntabaza hari icyo iri buhindure kuri benshi. Hari igihe ushobora kuba ufite amikoro nk'umubyeyi, utari uwo mwana wenda ufite umwana bangana, hari icyo wakora gishobora kuba cyahindura imibereho y'uwo mwana. Kandi bari abana si babi, bahindurwa n'ubuzima babamo, kuko buri muntu wese yahinduka. Ubu ubuzima bubaye bubi arahinduka. Uvuze ngo rero uriya mwana uramutse umufashe, yego ntabwo nkubwiye ngo uhite umushyira mu bana bawe ako kanya. Ushobora kumushyira ahari ukamwicaza ahari ukamuganiriza, ukavuga ati se umuhanda wajyanywe n'iki, ukamutega amatwi ukumva ibibazo bye. Wamara kumva ibibazo bye ukamuganiriza, ukamuha ubutumwa, ukavuga ati rero ubuzima
ubuzima bibaho ko bugorana, ariko hari icyizere cy'ubuzima. Uriya mwana iyo umufashe ukamwitaho, ashobora gutanga umusaruro ukomeye cyane utari umwitezeho. Uriya mwana iyo umufashe ukaza ukaba wamurera iwawe, nyuma yo kumuganiriza ukumva ubuzima bwe, ukamufata neza, uriya mwana ashobora kuviramo umuntu uhambaye, ushobora kumurutira umubyeyi we. Avuga ati harushya irera, ntabwo arushya. Mu Kinyarwanda bavuga ati ubuvuke buruta irera riruta ubuvuke. Bivuze ngo uriya mwana uramutse umufashe ukamwitaho, nyuma yo kumuganiriza ukamuha iby'ibanze, kuko umwana ntiyagusaba byinshi, kuko arabizi neza aho yavuye iwabo naho nta byinshi yabonaga. Ni ukumugaburira, ni ukumwishyura amashuri, naho yaba ari amashuri ahendutse, ariko umwana ukamuha umurongo w'ishuri akaza akiga, uwo mwana ashobora kuzatanga umusaruro kurusha umwana wibyariye. Kuri uriya mwana aba azirikana ubuzima wamuhaye. Uriya mwana ashobora kuba yakuviramo undi muntu utari witeze. Bivuze ngo rero uyu mwana tukwiye abo umwe, abo babiri, abo ushoboye ubashe kubarera, bave mu mihanda. Yego ntibarerwa mu bigo bimeze nka ruferina, nta burere byatanga, kuko buriya hari ababarera benshi, ntabwo babasha kuba babaha uburere bwuzuye nk'uko umwana yakarerwa mu miryango, akarerwa nk'abandi bana, akabona n'abandi bana bakina bisanzura. Uriya mwana aba afite responsibility iri hejuru kurusha ba mwana barereye mu bigo. Wenda reka twongere icyo tuzi tugiye gukurikizaho, tugiye kuganira noneho ku babyeyi. Ndagaruka ku babyeyi cyane, ngenda ndabanenga cyane ababyeyi b'aba bana. Ni gute leta ishobora kugufasha ukabyara umwana wa mbere, ikagufasha, ikaguha ikibondo n'ibindi byose ukenera, ejo ukarenga ukagaruka ukongera ukabyara undi mwana, nawe ukaba muri ubwo buzima? Ese wibwira ko leta izakurerera igihe kingana iki? Njye birambabaza cyane, ugasanga abo leta ifasha nabo bahindukira bakomeza bagateza ibindi bibazo. Ubyaye umwana wa mbere, unaniwe kumurera, ubyaye wa kabiri, bibaye gutyo, leta yagira ngo iragufashije kugira ngo nawe wifashe witeze imbere, ejo ubashe kukurera abo bana. Ahubwo leta yawe yaguha ubufasha kugira ngo ubwubakireho, urero abana babyeyi ugabanyije kubyara, urongera urifashe, urongera ubyaye abandi bana. Ahantu ubu aba ari ikibazo gikomeye, aba ari umuzigo urimo uragereka ku gihugu, kandi bidatinze abo bana urimo urakomeza wongera, utabasha kubarera, urimo urateza ikibazo gikomeye. Ejo bazabura ibyo barya, ejo ba bana bari kuzagufasha kugira ngo niba wenda warababyaye ukabarera, leta yabigufashijemo ukabyara abo bana bake, icyiza cyabyo wenda reka mbeneze kuvuga ku cyiza cyabyo, reka mbane nkwereke ububi bwabyo. Ko uko ubyaye umwana ukarerwa kumurera, wa mwana nawe ubwe abaho nk'ikihebe, avuga ati nta cyizere cy'ubuzima, abona nta cyizere cy'ubuzima. Iyo amaze kubona nta cyizere cy'ubuzima, igikurikiraho nta kindi, atangira akishora mu biyobyabwenge. Yajya mu biyobyabwenge akabona ntibihagije, agatangira akajya kwiba. Mujya mubona abana birirwa banywa za korezo zo mu nkweto, iyo bazinyoye nta kindi biba bisobanuye, ni ugushirika ubwoba, ni uguhindura ijwi, ni ukwigira intakoreka. Ibintu biteye ubwoba. Ntuzibwire ko umubyeyi uri mu bukene ugire ngo hari icyo bizahindura ku bukene bwawe, ahubwo buzaba bwinshi cyane kurushaho. Na wa mwana ubyaye nawe ukure mu bundi bukene, akomeze akene kurushaho, usanga n'ubundi nta byiringiro by'ubuzima.
niyo mpamvu aho ibintu biba bitandukaniye, niyo mpamvu uzasanga nk'abana bishoboye bafite umuryango wishoboye kandi babigisha akabigisha amashuri meza, ejo umwana yarangiza yabona akazi, ejo akazibuka umubyeyi we, kuko urukundo rw'umubyeyi ruba rugihari. kandi mu Kinyarwanda bavuga ngo urukwavu rukuze rwonka abana barwo. Nta kintu biba bisobanuye, ntabwo bavuga inkwavu, bavuga umuntu. Burya iyo umwana wamuhaye icyerekezo cy'ubuzima agatera imbere, yateye imbere muri ya misazire yawe, araza akagufasha kuko aravuga ati mama papa ni abantu bamparaniye ko ngera aha, none bageze mu misazire ntibakishoboye, ntibakibasha kwitunga, reka nawe mfate umwanya wo kubatunga mbasazishe neza. Ariko se umubyeyi we wabyaye ukabyara abana uko ubyumva, wa mwana ukarerwa kumwishyurira, cyangwa ukamwishyura mu mashuri adashoboye, ejo ni handi yiga yagera mu mwaka wa 6 byamunanira, ejo ishuri akaba rivuyemo, kuko ntekereza ko abenshi no mu wa 3 batawugeramo, benshi bakwihutamo bajya mu mwaka wa 3 bikaba biranze. Kubera iki? Ibyo bibazo by'ubukene yakuriyemo. Kandi wibuke ko umwana aguha umusaruro kuko yariye neza. Niba umwana yariye nabi akajya kwiga mu mashuri atari meza, ejo bizarangira n'uburyo ashuri arivuyemo. Cyambere cyo intungamubiri zitunga ubwonko butuma ayiga ntabwo yazibonye, akubitiyeho no kujya kwiga ahantu hari abana bari ku rwego rumwe nabo n'ubundi, nabo bibera muri iyo mibereho, ntawe uziga ngo atsinde. Niho uzatanga wowe ugasanga nk'ishuri umwana yabaye wa mbere afite amanota 35, ugasanga nk'uwa nyuma ari hafi kujya mu manota 5%. Urumva ni ikibazo nk'umubyeyi, kandi nkawe nk'umubyeyi ntuzabasha kumwigisha, ko nawe niba barakure mu bukene nk'ubwo nawe ukamuraga ubundi bukene. Wenda nawe ntubashije kwiga, umwana wese uzamwigisha iki? Ese uzamwunganira ute muri kuruye mu gihe amashuri uyavuyemo, mu gihe avuyemo muri ayo mashuri? Ntufite ubushobozi bwo kuzamwunganira, ntufite ubushobozi bwo kuzamushakira umukurikirana wenda ngo amwigishirize mu rugo, amwungura ubumenyi bwo ku ishuri atabashije gufata neza. Niyo mpamvu wa mubyeyi we ubyara, gerageza ubyara ushyiramo imibare, byara abana ubasha kuba warera. Wibyara abana ushaka kubazabasubikira leta ni wowe, leta ni jyewe. Urimo urandaga ibibazo, kandi ibibazo byawe urimo uraraga umuturanyi wawe ibibazo, kandi ibibazo ni ibyawe ushaka kubishyira ku bandi. Niyo mpamvu ubyara abana bake. Niba ubyaye umwana wa mbere ukabona umufitiye ubushobozi, ni byiza, komeza umwiteho. Niba ubona umaze kubona amikoro y'uwa kabiri, umubyare, umwiteho, umushyire hariya atange umusaruro. Niba ubona uwa 3 utazamubyara ngo umushobore, mureke ibibazo bibigenera abandi. Ibyo byonyine bizi mu bintu bizatuma abana babaho neza, bakava mu mihanda. Wowe kuri iki gihe reba aho isi igeze, reba imyaka tugezemo, buri muntu wese abyuka ajya ku isoko, ajya guhaha, abyuka ajya gupagasa, ajya gushaka akazi, ejo kugira ngo arebe ko yabaho. None ukubitiyeho nawe ugeretseho undi mwana. Reba ishuri ry'iki gihe, amafaranga y'ishuri y'iki gihe, kugira ngo wishyure umwana yiga ishuri ryiza rya primaire, gusa nibura ko ufite nibura amafaranga ari hejuru muri 50, kuzamuka wenda ubwo ndavuga ku mashuri yigenga yoroheje. Umwana akeneye kwiga garidiyene, mbere yuko ajya mu ishuri muri garidiyene akeneye kugira ikintu agenda afashe ashyize mu nda. Imibereho y'ubu bitandukanye ya kera. Niyo mpamvu muhindura imitekerereze n'ababyeyi. Wowe umubyeyi ufite amikoro, ndagusaba, niba uyu mubyeyi utishoboye atabasha kureba iyi video, kora uko ushoboye kose iyi video imugereho. Nibura ahinduke, uko atinda guhinduka
niyo mpamvu ubona ibihugu byo mu Burayi byateye imbere, si uko bafite abaturage bafite amikoro menshi cyane ari hejuru, ahubwo ni uko bafite organisation. Umwana aravuka akamenya aho agomba kuba ari, umubyeyi akabyara mu gihe gikwiye, ntabyara abana benshi nk'ari mu mahiganwa, ntabwo turi mu marushanwa. Nta cyiza cyo kubyara abana benshi tuzabasha kurera. Kubyara ni byiza, abana benshi ni beza kuko ni imbaraga z'igihugu, ariko imbaraga z'igihugu zikennye aba ari umuzigo kuri leta. Niyo mpamvu gusaba nk'umubyeyi, nk'umuntu ushobora kuba hari umwana azi, umubyeyi utishoboye azi neza ko yabyaye abana bameze batyo, nagerageza amuganirize. Wenda ashobora kutaba yabona uko amwereka iyo video, wenda ashobora kuyireba, wenda akareba online, wenda akaba atayidownloadinze, ariko hari ubutumwa ngutumye ugenda ubwira umuturanyi wawe akora uko ashoboye kose yirinde kubyara abana atabasha kurera. Ni agahinda gakomeye, ni ingaruka zikomeye. Ubona ubushomeri bwose buri hanze aha, n'izi ngaruka zose. Hari amafaranga menshi yagashoye mu bantu b'urubyiruko cyane cyane bagatera imbere, ariko amafaranga menshi aracyagenda muri Minisiteri y'Ubuzima yita ku bana bafite imirire mibi, imibereho mibi. Ibyo yaza kuba umubyeyi yarareze neza akitaho abana, gashyira ko ubukene buri mu gihugu busa nk'ubwacogoye. Leta ari gushora amafaranga menshi mu iterambere kugira ngo abantu babashe kwiteza imbere, ariko leta iravuga ati se duteze imbere abantu bakuru bakuze, harimo abana bakigaragurika, hari abana bambaye bo, hari abana bameze gutya na gutya. Muri make uko wongera ibibazo mu gihugu, ntabwo ibibazo bireba leta gusa, leta ni wowe, nawe bizakugiraho ingaruka, bigire ku baturage ingaruka. Duhere mu bukene bw'igihe kirekire, dukanguke turebe ahazaza, twite kuri abo bana. Abana ni ikibazo gikomeye, wenda sindi buvuge menshi, ariko icyo ngusaba wa mubyeyi, wenda sinzi imbo ku mudugudu mujya mugira akanama k'ababyeyi, mukaganira ku iki kibazo mukagitindaho cyane, kandi byaba byiza ako kabyeyi kagatinda kuri ari ababyeyi bakeneye ibirirwa babyara buri kanya. Ni ikibazo. Niyo bundi usanga ngaruka z'abana mu mihanda n'umusaruro ufite imbaraga urambye. Wenda bari wabigisha ukabigisha agasubira mu murongo, nubwo harimo n'abananirana nibyo, ariko mufatirane ibintu bicyoroshye bikiri mu mizi. Iki kintu cya mbere mbasaba nk'umubyeyi, nk'undi muntu wese ushobora kuba wagira uruhare, ibintu ntibibibye, ntabigira ibye. Ko iyo abyaye ukavuga ati wa runaka n'uwa runaka, icyo ni ikibazo. Yego wenda ushobora kuvuga ati uyu mwana n'uwa runaka si uwanjye, yamubyara ubuzima bukamucanga, ejo agatera iwawe mu rugo akaba yakwiba, kandi iyo kwibye ingaruka zisigarana ndetse ni wowe muturanyi. Arakwibye, wenda nawe nibyo yibye, wenda bamushyize muri gereza, nibyo baramufunze, ariko zo gereza nazo amaherezo yaba yayo. Hari amafaranga menshi atakarira muri gereza atunga uwo mwana. Hari uwo mwana amara muri gereza si ishuri aba agiye kwigiramo, wenda bashobora kumuforoma agasubira ku murongo, ariko ntiyaba 100%. Yafungurwa ariko n'ubundi abuze icyo akora hanze, n'ubundi ntibyamubuza gusubira mu byo yafungiwe. Niyo mpamvu nkabasaba rwose, mugire urukundo, mufashe abo bana, mugire inama abo babyeyi. Sinzi nimba n'abaganga bajya bagira umwanya wo kubaganiriza, babwira abo babyeyi birirwa babyara ko atari ishema kubyara abana benshi utabasha kurera. Genda asaba n'abaganga rwose ko bashoboye kose baganiriza abo babyeyi, bashaka bajya bafata umwanya kujya kubasura aho batuye. Hari ababyeyi benshi babasure, babakoresha inama, bohereza abanyabuzima bagende babaganirize, babereke
ibi byo kubyara abana badafite ubushobozi. Bakundi ba Free Zone rero twavuga byinshi ariko ibikeya byumvikana bitabavura mu mutwe bitabarushya nibyo tuba dukeneye impinduka. Utarakora subscribe turagusaba gukora subscribe, ni channel iguha ubuzima bwa buri munsi tubamo n'ikintu cyiza ushobora gukora n'uburyo mbese ushobora kungura ibitekerezo byinshi aho utari ufite wabitekerezaga ariko wenda akaba habura akantu gato ko kuba wanoza. Utanga igitekerezo utange insanganyamatsiko tuzaganiraho ubutaha muri comment hasi hano, mfata umwanya nkazisoma zose nta comment ntasoma, turebe ikintu twakora. Niba hari indi ngingo ubona twazaganiraho yandika muri comment, ukore like. Abakora dislike ndabasabye, dislike nta kintu mbasha kwibonamo. Dislike uyikoze ntabwo umenya ngo wanenze iki, ahubwo washyiramo comment ukavuga ati ibi bintu wavuze ntabwo ari byo cyangwa se nibyo turagushyigikiye cyangwa uranenga iki, mukabishyiramo hari nibyo bigira akamaro, kuko dislike sinjya mbasha kumenya icyo wanenze. Murakoze, ndabashimiye, mugire ibihe byiza.